Buriya nta kuntu twakubita ahantu buriya. Tukibeta ahantu se tugakora? Nyine nkagukubita ikinyafu. Sinyafusiga ugiye kunkubita? None n'ubu ndumva ukinteza agahinda we. Ese wankubita ikinyafu urakoze iki? Hoya, ntabwo mvuga ibyo kugukubita, ariko se bimeze bite? Nze kuri kumbwira ikinyafu. Oya, ntabwo byibura nakurangwita ku kibanura. Ibyo ndabyumva, ariko ibintu by'ikinyafu ntabwo nari mbyumvise. Nawe banza ukora ibya mbere n'ibya nyuma, nabyo biraza biheruka nyine kuko ari ibya nyuma. Okay. Sundi nk'uwo muraranshaka yikira. Semani, kumbe ari wowe. Niba rero reba ibintu cyakira. Sha, mwebwe mubibona gute? Tubibona tubibona nyine n'ubundi ibintu byabo bimeze. Reka mbatere story. Ejo bundi nizamuke nigera ku muhanda, nkure nigera kiri ku masitepu, mbazaga byari bimeze bite? Ngicana. Narakibonye numva kinguyemo. Yo, uzi ukuntu yari imeze? Mwabana mwe rero, reka mbabwire ishuri zanjye. Utaba warandobeye icyanuka natandikata. Reka mbabwire, ejo nanjye rero reka nkubwire story ejo zambaye. Urumva narazamutse, urabona aha hara kuri rwa rugo rwacu hari kara kazamuka, murumva narazamutse mba mbuye ni baby yawe. Muri ka mukayira kahe? Dore Mu kayira kuyigwa. kahe? Uzi ukuntu nari Cyangwa iyo niyo nahuye nayo? Yewe, oya, ntabwo ari ntabwo ari. Wayizo moto ye? Baca umugani mu Kinyarwanda ngo abakobwa beza bose ni ab'umwami. Wowe garya ngo wabonye ibebe nziza, nawe niko Ariko bimeze. nanjye ndi igikomando. None usabwe gutereta isogoro, kuko ibebe zose nziza ni izanjye mwana. Isogoro. Ngisogoro, uranyumvira uyu murasi ngisogoro ye. Ndayiyegereza. Yo. Uzi amafuri y'ibebe. Ariko mara uzi ko nagize ngo niba twe turi kumwe. Ntabyo kuvuga ngo warayiyegereje. Ah. Yari mbi ariko. Ngo yari mbi? Yari mbi. Baba we. Ariko uzi iyo yanjye mbaza ngo yari imeze gutya, none nagendaga ikubita ibuno hepfo Ntabwo n'ubundi ibyo wibitindaho, kuko iriya naranayikoze, iriya nararangije, uzahamane. Vugisha ukuri. Murya ibisigazwa n'ubundi. Warayirangije? Oya, uzahamane. Mbega igihombo! Noneho yangiwe. Mbega kugwa mu bitero. Yangiye. Bajogoje. Noneho tumaze guhura yahise mbwira ngo iwabo ngo ni mu bagaka byahataye. Vugisha ukuri. Umva, Ayo mafaranga nyine tugiye kujya tuyarya. Uyarya nande? Uyarya nande? Uwo nguwo Njye nawe mugihura. Imana. Uwo nguwo Aya sha. mugihura nari narayimukoze. Mbwabwira umwana wakoze uwo ari we. Si wa wundi sambwiye mwahuriye handi ruguru y'akayira kwa kundi ukuntu? Reka reka, yambwiye ko arimo gushopinga ngo abantu arimo kugenda nyine areba abantu b'ingagi nkamwe. Ubwo se urabona we yakwiteza? Isura n'ubwiza mfite. Umeze nk'ingagi. Rero ubwo bwiza, agasura do, mbega ubwiza, mana yanjye, mbega ubwiza! Ahubwo yigira hirya, igira. Bamwe bajya bambwira ngo ninda gusa, ariko mwe namwe mubona. Gusa mwana, uzi inkuru nziza yambwiye nyine ngo iwabo nta bakaga byahatari, ngo ahubwo nzi kujya kuyireba ubu ngubu nyine ni ukujya kuyireba. Ahubwo uzane n'ubwo buce nabwo tuburye. Ariko mara mureke tuvugishe ukuri, umva, tuve mu by'imikino. Ubona nameze nk'akamarayika. N'akamarayika. Do Urasa dore ubwiza sha. Urasa n'umupape wa shitani ngo akamarayika. Komanda. Akamarayika. Ubwo wowe nawasa na wese uri jewe. Eh, ariko de uriya mujama avuze kuvuga ngo njye Rufigi n'unjye usanga n'akamarayika. Dore urwo Rufigi. Yaba akamarayika yarusha jye rwanyonga. Ariko tuve mu bintu. Dore burya, mureke mbabwire mwese. Ureka mu Wowe itonde, inzovu, inkende, mwese ubundi ntawe mutaniye. Ubu mwasheke koko agiye. Mwese ntawe mutaniye, ariko reba ubwiza do. Uzi ko hano icyo genero ejo bundi nari ndi kumwe n'umukobwa, ngiye kumva mburabwe ngo uri mwiza nka Yesu, numva na kwitira gutya ngiye. Basa nka umva ceceka aho ngaho. N'abantu bafite kuko imodoka zigahagarara zikajya kureba iyo ngagi iri kuvuga ibyo bintu. Rero ariko Ariko mara uzi ko uvuga impinja zigahamba. Wagira ngo turi mu birunga. Reka mani ubuse wowe bwo kubona ubwiza ufite ari ubu. Iyo muvuga ngo mufite ubwiza, reba byonyine nk'ino pantaro mbati iyi ngiyi igura 9, urumva? Noneho wakikubita kuri aka gapira ndiho nk'aka kagura 8 5, kuko aka ngaka ni za mayamwe. Dore izima yawe. Umva ukuntu rubwija reba aka gapete. Iyo pete se, iyo pete. Reba ino keci none. Wijya kwiyemera. Dore iyi kecu papa papa papa. Sikeletoni. Ahubwo arajya kwiyemera, kandi iyo pete niyo umwana Sikeletoni nyine. Niyo umwana w'iwabo Dore. yaciye. We Kano Miami. gapira si kamwe Miami. mama wakunda kwambara. Miami. Kano gapira si kamwe mama wakunda kwambara. Tegera ese iyo shati si iya. Ahubwo reba aha ndaranga hano ni amabere yatanze. Bakime reba numara sinangabo none wakwikubita kuri aka kantu. Ahubwo mani mereza akantu kanjye. Ariko reba nkanjye. Reba genda gutije mereza akantu kanjye. Mereza mani wigira va mereza ibyawe. Yo, Mereza ibyanjye, tange by'abantu mara byo bakora nk'ibyo ngibyo. Ariko nkanjye Rufiji. Nkanjye Rufiji. Wagira ngo se ngukuremo ishati nagutije wari Rufigira. Nagukuramo ipantaro yanjye, nagukuramo ipantaro yanjye twumvikane. Kubera inzoga wanyweye utangiye kwibagirwa n'izina ryawe. Umuntu nka Wangeje sibyo se mbabwira kubera ubwiza mba ndiho, kubera ubwiza mba ndiho. Reba usigaye ntamvuga pe, uzi ko usigaho nkanjye uza mu kanwa. Jeki njyewe uzabaze mani we nagoza mu kanwa wese uri koroga. Ubanza uyu mujyana we niyo baguteka waroreba kano gatwi ubuka ngaka kakora umufa do urasamya uzaza ubyemera. Mba mani uyu mujama arara gereka gusebya uwo mujama yego nawe nta bwiza uriho nuki. Uyu mutwe wavamo umufara nta n'isosi kandi iyo sosi yavamo yanarura. Nawe dufatane nawe ube uwo mutwe wawe pe, uwo mutwe wawe nagushimishije ariko rero umutwe wanjye uri kuri tepa z'ubwenge. Reka nawe tukugarukeho. Mungaruka. Uwo mutwe uyu mutwe wawe se ubundi twajya ngo rumwe twiga mu bitabo wa sikeletoni. Wajya ngo rumwe twiga mu bitabo wa sikeletoni. Madara amaso wesha ufite. Abantu benshi bajya bambwira ngo ni ijuru rito agatwe kanjye. Ngo ni akajuru gato. Ngo ni akajuru gato. Wagira ngo cya kibuga cyo kwa Shatani reka ngo ni bambaraga abanyeshuri. Ngo ni akajuru gato. Reba we nari ngize ngo ni na runini kumbe ni gatoya. Ni agashati cyangwa ni agasenge. Mujye mugira ibitekerezo. Mwagiye mu bikoboyi ibi. Mujye mugira ibitekerezo. Mwagiye mu amakobo muri ibyo ngibyo. Ni wamenye umwana. Ugize ngo je mumbi. Ndabomora. Buri nimugoroba ibomi icyane cyane cyane nimugoroba. Ege muravuga. Ahubwo mureke mbabwira. Hamwe uzi ko namwe bwo mutazi ibintu bigezweho. Uzi ko ubu ngubu njye nanazifite. Mu kanya ahubwo mu kanya ngiye kujugaza. Zikure Jewe. Wewe urajugaza. N'abantu. Ubundi ntabwo wowe do akangaka ni kamwe kajya kurya icyana nyine sibyo icyana kiba kishakira umwana aramwiyegereza mbase uno mujama aragatangira ngo ariko se ni baby ngurana ntazi gutereta ubundi kuri hano gutereta agapfura icyatsi kabona yatemeye ko ahubwo umva aragoye nkubaza uyu muri murasi ngagiye guha ni baby aragenda bakihura bwa mbere agatangira agashyiramo metero egera icyana kikugwe mu gata kugwemo neza. Ariko se tuve muri ibyo nakwereke ubwo buntu yagiye burangiye mbana bafite kuko bunanarebye kamituweli ni ingenzi sibyo ko nakurira bamba mu ishashi igihe ntabwo nkenera mituweli. Noneho ushyiraho runo rutamba ariko narwo rwatuma ibyaha numva bitakora. N'ishashi nawe wazikoresha amenyo icyo apfa ni uko ukora umuti wanjye njye nkoreraho kandi ntacyo nzaba ndabizi neza ntacyo uzaba noneho urumva sinukiyemere umuntu nimba ugiye gutereta ibebe ukambara ukakabutura wa murumuna wawe yaguhaye wazajya wambara nk'ipantaro aka niko gashonesha amabebi wajyana. Noneho rero iyo atangiye kumfungurira buno bushumi ugize ngo uyu mugabo ashobora kuba asambana ugize ngo ubu se buno bushumu bwo burafunga kubukuramo harumwe mboko navuga ngo udushumi bebe yajya kumukoraho ngo kandi ndirimba no muri korali ngo disi ngo inkora ngo batazabibona ngo gato ngo banyirukana ngo disi ngo urankoraho nkashesha urumeza ngo bakanshyiranga inyuma y'itorero ngo se ubu wowe ngo ubona nadakijijwe wese ukijijwe he ngiye kugira ngo mubyemere ngaho tanga reka njye ntege ikintu ejo wa mwana nzamubone mwirebera. Ahubwo mani we ejo cyo ari kwambara uyu mujama kuko avuga ibyo ashoboye. Ese yabishoboye Rufiji kereka nkanjye jeke kereka nkanjye jeke nkanjye jeke mwese murapfa ubusa isambu n'igihe bagabanya indi rwanyonga. Aya cyenda nawe bavana ibyo unyonga mu nzu reka nkubwire reba nkanjye jeke ejo bundi jye nabumye umukobwa aremera wumva ndamuvamo ndamuvuze ibintu muvuga mwe bwaba mujyamo musigiriza ahantu jeke atandukaniye na Rufiji ngo yagiye kubamo umukobwa ngo aramwemera naho ngewe waranyizanira bambwira ngo umani wambabere no mujama ngo aramusohoye. Ibi ngibi ni bya ndiba byarabuze ahantu byiroha. Ejo bundi twakubitaniye kuri butike ya haruguru ndamubaza ati se shaka ugiye kugura iki ngo igikoto cyo kwisiga se ngo wapi ngiye gukora umuti narasetse ndapfa. Nawe rwose urabeshya shasi ukabeshya ibintu umubwira byose nibyo ariko ibyo bintu warabikoze ntabwo ari byo arabeshya igikote se bagikoresha umuti mwebwe murabona igikote ubundi bwiza kugira ngo mvugure mwere igikotoro. Uburemere. Tubwire twumve. Iyo nshaka Beyonce hariya muri USA. Mana yanjye. Nicki Minaj mukobwa. Ugize ngo iki? Itonde se mbanze nkubwire kandi mbanza wumve Nicki Minaj uriya mukobwa njyewe. Uriya bita Alicia Keys wewe none ni buri gihe. Uriya muri USA hari ni buri gihe. Ya baba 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 baba. Kumva ni kubigenza. Ngo ngararobora we. Nanjye najyaga numva ngo urajugura robora. Naho kumva ni utunyamerika. Utunyamerika kazi he? Ako ntabirenze. Nanjye najyaga byumva nkabipinga naho kumva ndabyiboneye. Najyaga numva wa muhungu wa Nyayirirwa ambwira ngo abahora yumva mu cyumba mu buriri ukina kacu se ubundi murazikina nande. Ukina kacu wari umuterabakobwa. Wari umuterabakobwa. Ababukotore bwawe. Ya baba bega wowe. Aje. Apu ngo umujama ngarajugaza. Umujama ngarajugaza. Yumvi. Biriya bintu ni old da. Ariko se tuve tujya tuvuga ibintu tugaruke ku biki. Ku cyana cyanjye. Mwanyibagije cyanjye. Mwakinyo. Avese. Uretse yo. Ni iki twakwibagije? Mba wanjye. Sema. Mba wanjye reka twumvikane. Ibintu byo gutekereza kurya abana beza nabikubujije. Sinzi impamvu utari kubyumva rero. Watarebe kotare no banyabe. Reka nongeye nkubwire. Banze mbabwire uburyo ibintu bimeze. Uko nyine ikintu kiriya cyana tukirya. Kibona uwo mukobwa nuko nari nabuze amafaranga yo kugura ifegi. Wowe? Noneho urya abakobwa banyweye ifegi. Ese mwebwe murabyitiranya. Uzi ko ari byo bikora umuti. Unywa ifegi. Akwera cyangwa urimo urabikora byiza. Urabizi nanyweye ku gatomo. Tekereza noneho umukobwa ugiye kumuha agakisa ku mumuhuro w'itabi. Nawe ntumbeshye ngo unywa amata ahenze ni ifege ni igikamba. Nakwiborosa ariko nakwiborosa. Nakoresha n'igiti igiti se byose nawe ugikora. Abantu banywa ifege bajya biborosa. Reka kwinyuza hirya no hino. Baba bafite amenyo wagira ngo barayinitse. Ariko se ubundi mureke mbabaze. Uretse kuvuga gutyo nka amenyo yawe ngo barashishuye bari bayinitse ubundi mu kabana. Reka mbabwire. Mbwira none reka mbabwire. Mu gihe unywa ifege ntuzagira umwuka mwiza. Mu gihe unywa ifege nta ryinyo ryawe rizaba ryiza. Mu gihe unywa ifege nta bebe nziza izagukura. Wakinenga abafite ngo amenyo zabo kuko kuriya kuntu haba harajeho umuhondo ahita akigira wagira ngo haba harajeho imizi. Ngagiseka ngo umukobwa ngahita yitaraka ngo umukobwa ngo umuhungu mwiza nk'uriya ngo mfite ngimboga kiraseka ngo ukagera mu kanwa ngo hameze nk'ubuki yajya kumusoma. Niyo bajya bavuga. Mureke mbabwire. Ese undi mukobwa yaje kureba mu kanwa kanjye cyangwa aba yaje kureba ibyo ngejeje nikoreye abaje kureba ibyo ngewe nikoreye. Jeki tuve muri ibyo. Umukobwa ni gute waje ugasa utanamuhaye kizi? Sundi nawe muhera amenyo. Uyu sarazitanga. Nyine no kumva yiyemera nawe ni nkawe. Azitanga. Gerwanya. Rwanya wikihagararaho. Ibyana njya ahubwo. Jeki wana nubwo. Ariko nkanjye Jeki. Ikeka ko ibyana narye. Mwebwe imba mwakoramo ariko intare ndagira ngo ndavuze nawe imondo ngo nawe imondo ngo urahunga uramoka intare ariko imondo ngawe imbeba nkawe namwe mu Kinyarwanda ngo intare niyo twapfa indi ntago mwayobora. Njye nyine intare niyo napfa ntago imondo we wayobora. Mwiburana reka nkubaze we Jeki siko wowe urimo kuvuga ngo iyo ngo mwariya ngabana ngo mwariya abana ejo hari haruguru. Nanga wewe nani kugira inama y'ukuntu ugomba kwegera umwana ukamwegera nawe urumva abundi umwana we muri mundo uramukurura usibye ari ukuntu mukora. Ariko mureke babwire ariko uziyonge yarabanje gushyiramo agafege wowe agafege cyangwa yarabanje agatuma no kakamanuka mu gifu kakamera nk'isosi irimo cyangwa karamanuka hano uzi ko bimeze iyo kigera ku cyana ndetse mbanze mbabwire seve yanjye iyo kigera ku kana kikigeraho ucyana ndakijega mbaza ngo bimeze bi ni uburyohe gusa ahubwo mwana naruzi nyine mba narikumbuye nese ubona arikumbuye nese wagira ngo tugufashe uragira ngo noneho tukugira inama yo kurya ihoni guriza amani n'ubu ngubu hano ruguru hari nari mfite gahunda zo kujya gutera ari igihe ushobora gusanga wayobeye no ku kana kanjye ngo ugiye gukanyumvikiriza ibyo bitsa cyakoze uramutse uyobeye ku mwana wanjye. Mani mungurize mani. Ngarajya ngo mugurize sha. Ndagura ebyiri zonyine z'ijana. Ifege. Firiti star cyangwa intore. Firiti star n'intore. Ndagura firiti n'intore. Kuko njye nizo nikunda. Nta kibazo. Uhahira kwanza hano ugende baziguhe bayandi. Ugende baziguhe bayandi. Oya mva wiseka ibi bintu urimo kugira no mujya murumva ari byiza. Urumva ari byiza atari byiza semeni. Arabura gusenga Imana ikazakora ibitangaza akayireka urumva ari byo uzayimuha. Nese meni nese ugenjeje gute? Nta kintu guhera. Umura w'igicece tugendisha ntari bitu. Gendisha nakwizera Imana. Kuba gisema rutanyize. Ubona umuntu akwizera ataya. Ariko umva njye ntabwo naza kurara ucutura buno buce bw'uyu murasi ata mbumurasa. Ni ndiri kugira inama. Ngenda kugira inama yo kureka itabu utazayobera ku bakobwa. Kandi hari igihe Imana. Ariko uzi kujya uzi ko ngenda guca ndi mu urabivuga warabizi me. Uri igicucu ubwo we ntabyo. Mari nese siba ari umuti. Reka yo ufite ibyo ugiye gute? Cyane ahubwo nyine niyo mpamvu ndimo ndashaka ako gatabi kugira ngo nze ngashuza neza ndi mu mafu. Kugarure nako gatambaro. Kugira ngo rero ibikurikira. Siko ujye kunjyana hiti wankuriramo ibyanjye ukajya nanjye ngura ibipantaro yanjye ni ukuvuga ngo wowe uraza kujyana mu gikope yonyine maze kugenda butera uragera mu gikope yonyine. Kugarure nako gatambaro. Umva noneho kuri ibintu bimeze. Uramugurisha se? Uramugurisha. Noneho umukoreye mwebwe nimba mukeka ko ngena na bambo. Jejeki je cyarambura ubundi bambura se umugukorera abambura yaba nambura abambura naza kuba nabambuye mwese washaka wakwambura warorera wakwambura rwanyonga nawe warara kwa shitani rwanyonga wamwambura ntabwo wamwambura ndagasa uyu uzi ko ari jeki akuze uyu nguyu uri kubwira ko ari jeki nyine izina ni ryo mureba rega izina ni rwanyonga ndabanyonga kunyonga ndabanyonga byumve nawe kuko ariko banza mvuke ka nyine nanjye Rufigi ngo nawe Rufigi ni igiki ahubwo mari ndumva n'ubundi igihaha cyane kirimo kiragakina akanuka ko Rufigi ni uruntu ruraho ni uruntu ruraho ariko nyine nawe uzibye ko nawe utwikamo gake nimba ushaka kumbwira ibyo urankurira mishari uriya mukobwa rwose urankurira mishari umukuryana meza yasawa ntabwo se wariye umwana neza byo ntabwo mbizi kubyumva andurira biriya biginga sha binserera ku ishati yanjye ujyana abaretse sha uretse urupantaro rwawe ndaje nzarutwike kabisa. Baba tipe nini urabonaga nje nawe ifeke kare nabuze igice cyo kwigura ubwo leta hasi ngo njye gukora umuti sibicyana kirimora ko nanjye ntabwo mba noroshye. Meze biteze erega mbana nagukumbuye so udutese nyine tube turaganira dore ubu ngubu akiye nibwo barimo urambana nagukumbuye nze mbanze nigeze n'agatebe imbere tubanze tuganire mukuntu kumba nkukumbuye we ese wowe ubyumva utera kuri undi nawe ni uko ubyumva se buriya nyine uraruzi reka urukundo rwacu nyine rwatangiye kera uraruzi ayo by'ingenzi nabyo biba bigomba kuzamo kugira ngo dukomeze twubake urukundo rwacu gusa nyine uraruzi umutima wanjye uba wumva nkufitemo akantu kandi nawe ngira ngo urabibona ngiye gusara ni ukuri wongera ubivuge basi mbyumve ndagukunda noneho ndumva umutima wanjye byibuze utekanye ese niba basi ujya ubasha gutekana cyangwa nawe uba untekerezaho ukuntu ndagutekereza nyine ariko mwana ukambara no mu nzozi ukanamfumba cyane yuhu mbega byiza ese ubundi ubu ngubu harya ubundi barya ngo barimo barimo aranyumvira tubigenze gute se reka burarozi ni imashini ikeneye kwatswa urabona nta kuntu twakwibetanu nyine buriya nta kuntu twakwibetanu buriya tukibetanu se tugakora nyine nkagukubita ikinyafu ikinyafu si ibyo byo kumva. Ndumva ikimeza agahinda we. Ese wankubise cyangwa urakoze iki? Hoya ntabwo mvuga ibyo kugukubita ariko byo bimeze bite? Nzi kuri kumbwira ikinyafu. Oya ntabwo byibura nakubanguta kubisobanura. Ibyo byo ndabyumva ariko igitsina ntabwo nari birengeje. Nawe banza ukora ibya mbere n'ibya nyuma nabyo biraza biheruka nyine kuko ari ibya nyuma. Si ubundi nk'uwo muraranshaka yikira. Semani kumva ari wowe. Shira wajya nzanira amazi. Jya nzanira amazi mbe mvugana n'uyu murezi. Nzanira. Ubundi nibo ubundi kugira ngo umuntu avuge n'iki kugira ngo wumve. Nese mara ubuceri bwawe basi nzabuguha. Ubuceri bwanjye bumereza ahubwo ndabukeneye ndashaka kubukoresha aka kanya. Nutaba murasiga n'ubuzima iriya bebe ntiwongera kuyirya kandi mbonye ari nziza nanjye nanayiduma. Mani wakwihanganye. Gira vuba. Ihangane ariko. Iki? Nihangane. Ubuceri bwanjye. Ubuceri byanjye nihangane. Oroshya. Gira vuba shaka. Reka twumvikane basi. Ndagukoramo imyenda. Kiravumereza. Ubucye ntabwo nyine kumvikana imana imereza ibiceri byanjye. Nararuzi nyine. Basi nkaza kuyagwa nimugoroba. Ntabyo ntabwo niba uri kurisha kugira. Urayizi neza ko ari yanjye narwaye n'ibyanjye ko. Urya nawe vuga gake man, vuga gake man akana. Ntabwo ngusubiza mwana. Nanjye mba nkeneye kurya firingi. Ahubwo tuvugane wenda aza kuyaguha nimugoroba. Sibyo? Jye ndaza kwiyongozanya kuzanira iwanyu. Sinaguha amafaranga se urayakuramo 1000. Aya ni 100. Ni iki? Ni iki? 100. Ubwo uzi ko nakwemera 100 rero nawe ngo uraho ngaho ngo ni 100. Washize iminsi ingahe se nyaguha? Nawe waranakubye. Nakubase na umva turarwana rero nimba uzi ko wakubye. Urabizi kandi nanjye urashaka kurwana se? Nabyo urashaka kurwana me? Urabona nanarebye nyine. Banze gukubita ugira ngo Aisha Babu yamanutse. Ibintu by'imirwano nabi tubyihorera. Ibiceri byanjye rero. Ibyo by'icyana uri kurya n'ibindeba nishaka gisanga ndi kukwishyuza. Jya ugomba kumereza amafaranga yanjye yuzuye. Wajya upfusha meri? Pfusha iki? Ndashaka amafaranga yanjye. Hari ikintu akose ubuceri bwawe ushaka. Hari ikintu kitumvikana aho ngaho. Reka nkubwire. Mami yagiye gukura ubujumba. Kandi ashaka kubuteza cyane ari mu isoko. Ndaza kukuzanira ubuceri bwawe. Nyoko hari ikintu zinamuhaye. Nyine ndaza kukuzanira ubuceri bwawe. Mbwira ibya mama wawe rero genda ashaka ibiceri byanjye. Ushije ariko ihangane pe. Mpamagara bebe ngo sebye se. Ariko. Mpamagara bebe ngo sebye. Kana ariko. Bajya umuntu niba yihanganye icyumweru kimwe akihangana icya kabiri bajya ngo n'icya gatatu se ajye yihangana. Ariko uzi ko yarengeye kukifugaje mwana. Iminsi itatu ihagije kugira ngo ube wamereza ibyanjye. Ntabwo ari ibintu mba ngomba. Kamana muri murangaza kandi yarengeye kukirya mene. Unjye wumvikana nanjye. Hari wumvikana nande basi ndagushyira basi ndakura ngo bashaka ngo gusoma ndakuba basi ukubiki oya jya ndabivuga jya ntabwo nungaraye ara ubundi we kuri ngutu ukundana n'ibyo jya ngitagira n'amafaranga mba naramugurije amafaranga jya akanga kuyasubiza. Yakugurije amafaranga ngo yarayangurije yarayakugujije najya yarayangujije nyine bisaba buri kinga kwishyura arabura amafaranga usobanura ngo yatunze amafaranga inote ya senyise arayikubamo 1000 kuko imaze iminsi 5. Umva ye 1000. None se 100 ntiryunguka irindi mu cyumweru. Gitaza no kubimbwira. Amafaranga sex ari wabuze ngo umwishyure se. Nagire azi amafaranga yanjye. Ushaka gukundana namwe nuko kuza anyikiriye kuza ajya kurabibukera ntabwo mabikeneye. Yatumye muri gusarira bigeza. Ngurasebya ngo kuyibe ndagusebije. Urumva. Ese koko ibintu ntibyugorebe. Cha ubwire jewe nanaguha ibigukwiye jewe nagutera ku bidukikije kabisa ntabwo ibyo waza ubimbwira njye mpereza inoti wacingo nizamba mbere reba uri ukiza no kundaburiza cingo nizamba nzi gukubita se kugira ngo banze mbere ko ugomba kumpa amafaranga yanjye cyangwa mbinyuze mu buyobozi wabinyujije muri aho mbaze ukareka kunyuza mu buyobozi mbana uzi ko njye bunana kwivumbura njyeje cye sinzo sinzanayago maze ugahe njyewe rwanyumwe nagukubita kubera ubu ngubu naguteza usura cyangwa ko mbigenze nagukaraga nkagukubita umutwe hasi igihe ntabwo uzi urugero nagukora nubona ngo ufite amaguru ameze nk'ayo inama zo mwita do nayago uretse nawe ase wagendesheje. Si ibintu byumvikana kuma ibikoroto byanjye kuba murumva ari ibintu bivunanye. Ariko urimo uranyica, Ndimo ndakwica sawa. Ndakwishyura nari ndabyemera. Ndemerana n'ibi. Ariko se undi nangahe? Ni 1000. 1000 se cyahe? 100 ryagiye. Nongere mbikaze se ntacyo. Amana ubundi ugomba kunyishyura neza kuko ibintu ugomba neza ubundi nyine. Aya we arandangaje she nawe uretse garuka ariko garuka nyine kabona nyine. We ntabwo wabitandukana shere wawe, we wabishobora. Bazanagarutse ahubwo ndekuranze mwe. Yaranagarutse we ntabyo washobora shere wawe. Wawe. Nese. Yaragarutse? Ako se murimo wakwishyura se? Ntabwo aranyishyura ariko nyine ntabwo aranyishyura. Ugenda ujya mu madeni n'ubundi ntacyo twatuzana tugendera. Mana yanjye kuko ari wowe waduhuje wakora gukora ibitangaza bya nyiyereka bino bintu bimbayeho ni ibiki.